Mba Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe, nishimiye gutaramana namwe muri iki cyumweru kimwe bw'abakristo cyangwa icyumweru cyo gusa umwe bw'abakristo kugira ngo tuganire kuri ubwo bumwe turebe ese burashoboka inzitizi z'umwe bw'abakristo twazibona dute, twazireba dute, se hakorwa iki kugira ngo dushobore gutera imbere mu mwe bw'abakristo. Ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere mu 1998 nibwo bwa mbere iki cyumweru cyahimbajwe ku mugaragaro, nubwo cyabanje kugira ibintu byinshi byakibanjirije mbere bikomotse mu byifuzo binyuranye cyane cyane by'abapasiteri b'Abangilikani nabo mu yandi madini atandukanye, bavuga bati biteye isoni kubona nta buhamya dutanga muri iyi si bw'umwe Kristo yatuzaniye. Ariko by'umwihariko kuri iriya tariki rero nyine, umugabo yari umupasiteri w'Umwangilikani Paul Watson wo muri Amerika waje guhinduka akaba umukristo gatolika, akaba n'umuhereza bita muri kiliziya gatolika, ndetse agashinga n'umuryango w'abafransisikani bo Le Francisque de la Reparation, abafransisikani bo guhongerera ibyaha byacu. Uwo mugabo Paul Watson yahindutse mu 1999, ariko umwaka umwe mbere yari yatangije ku mugaragaro icyifuzo cy'uko abaho icyumweru cyo gusabira abakristo. Akabihuza rero n'itariki ya 18 hahimbazagaho intebe ya Petero, akaba itariki yo gutangira 25 z'ukwa mbere ikaba umunsi w'ihinduka rya Paul Mutagatifu, bikaba umunsi cyangwa se igihe cyo gusoza cy'icyumweru cy'umwe bw'abakristo. Nyuma rero uyu mugabo Paul Watson yari umuhereza bitambo amaze kwitaba Imana yemwe inama y'abepiskopi bo muri Amerika yashyikiye rwose icyifuzo cyo kuba umutagatifu, kuko igikorwa yakoze kirakomeye cyo kureba ukuntu yahuza abemera bakarenga amacakubiri. Icyo cyifuzo rero ntabwo cyatangiriye aho ngaho gusa, kuko tubona imbogamizi z'ubumwe guhera no mu gihe Yesu Kristo ubwe yari akiri muri iyi si. Turabibona ubwo Yesu Kristo yakoraga isengesho ryo gusaba ubumwe bw'abakristo mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 17, guhera ku murongo hambere kugeza ku murongo wa 25, mushaka musoma umutwe wose wa 17 rya sengesho ryitwa ngo ni kwiyeri saseridotari, ngo ni isengesho ya gisaseridoti Kristo nk'umuhereza bitambo mukuru asebera abandi bahereza bitambo. Ntibibatumire kuko iryo jambo ubwaryo ryahimbwe n'umuhanga w'umuporo wo kwa Ruteri n'uyumikiye 530 nicyo gihe yavutse uyu muhereza bitabo inako uyu muteologien witwaga David Kristeraus yari umudage wo kwa Ruteri, aba ari we uhimbira ijambo rivuga ngo aya magambo yezu ko ni isengesho rya gisaseridoti Kristo yavugiye ahari gusabira abazamukurikira bose. Abashaka guzirikana iryo somo neza cyangwa uburyo risobanuye, nabagira inama yo gusoma igitabo cya Papa Benedict wa 16 Residuo Nazareth tomo ya kabiri guhera ku rupapuro 99 kuzukwiza ku 23, aho yerekana ko igihe cyose ko ari ya gisaseridoti kuko agaragaza ko Yesu nk'umuhereza bitambo mukuru asabira abazamukurikira, akibanda ku ngingo ya mbere ikaba iy'ubuzima, iya kabiri ikaba yo kwegurirwa Imana ngo ngiye ubwanjye ndaba kweguriye, iya gatatu birumvikana niba tuvuze ku buzima tukaba kwegurirwa Imana, iya gatatu nyine ihinduka noneho iya bwa bumwe nyagasani Yesu Kristo asabira abazamwemera, iya kane ikaba kumenya izina rya Yesu cyangwa se niba ya gatatu ahubwo kumenya izina ry'Imana, nabamenyesha izina wampaye noneho rodaye babumbire mu bumwe kuko jyewe nawe turi umwe. Icyo cyifuzo Yesu ngo yakoze
cyangwa igisengesho Yesu yakoze uroye ntabwo ari amasengesho nk'amasengesho menshi Yesu yakoraga ari kumwe n'abigishwa be ubundi yajyaga ahantu akiherera yabagomba kuba amabwiriza akabarembora nk'uko nababwira ati mukore ibi muzakundane muye mu butumwa muzitwaza ibi ababwira imbona nkubone ariko ageze ku kitwa ubumwe ngo arahindukira yerekeza amaso ku ijuru abwira se ati nukuri ndabona ko ikibazo cy'amacakubiri gikomeye no muri kizanye rafite wakuri ikibazo kizakomezamo atsingira rero ko abazamukurikira kugira ngo bazarangwe n'ubumwe bagire ubumwe budashobora gukurwaho n'ikibi cyangwa se n'icyaha nyamara kuba yarasenze atyo ntago byabujije ko muri uwo mugoroba nyine akimara kuri iryo sengesho Yuda umwe mu ba 12 amugambanira kuba ngo muri uwo 12 ubwabo umwe ntibigeze bwuzura ku buryo bushyitse bigeza n'ubwo umwe amugambanira byakozwe n'intumwa umutwe wa gatandatu aratubwira ukuntu hatowe abo twita abadiakoni bari aba mbere ukuntu batowe mu by'uko byaturutse ku ntambara ari hagati mu byo kugabura ibiribwa hagati y'abayahudi b'i Yerusalemu n'abayahudi bakomoka muri diaspora banyagiye hirya no hino mu bihugu byo ku isi none batangira kubona ko harimo umwakarengane intumwa zamara kubona ko ikibazo kivutse zikicara zigakora inama bakagikemura ku bundi buryo turongera kubibona kandi mu mutwe wa 13 w'igitabo cyakozwe n'intumwa n'ubundi kuza kwa 15 aho batubwira uburyo noneho byawe ngo batumize inama nkuru y'i Yerusalemu inama ya mbere ya Kiliziya yabaye kugira ngo bijye ku kibazo cyo kumenya ngo abari kwa Abakristo ko tubona hari kuvuga ikibazo cy'abashaka kubahatira kwa Abayahudi n'abandi bakaba bavuga bati mwikomereze imihango yanyu ariko mupfi kwemera Kristo nka nyagasani dukora iki twubahiriza iki bagahura bakicara bakajya inama byabaye rero guhera mu ntangiriro za Kiliziya ikibazo cyaravukaga bakicara bakajya inama ariko ntibyatumaga ubwo iyo nama yarangiraga byose byabaga bikemutse ikibigaragaza nuko nyine Paul mutagatifu na Petero ako cyane cyane hari mutagatifu wa ya mbere mu kwa gatatu ati na cyane kwitwa nyamurwanya Kristo mu kwa kabiri no wa gatatu nyamurwanya Kristo akavuga ati banyamurwanya Kristo numwe ariko banyamurwanya Kristo ni ishyano ryose atabo bantu bahoze muri twe nyuma batubamo baragenda ntago bakira abacu ariko bahoze ari abacu bivuga ngo banyamurwanya Kristo ba mbere abatangiye kuzana amacakubiri muri Kiliziya abagaragaye nyine ko barwanya Kristo nabara abakristo bagahakana ubukristo bagasubira mu cyo cyahuye ndese uko umuntu ashobora kuba ari umukristo kino gihe bajya kuvuga ngo arasomye ngo agihanga cyangwa ashyira mu migenzo nyine ya gipagani uwo ngo ababanya mu rwanya Kristo cyangwa ari umukristo ukumva bitona ngo ni umubuda ni umuyisilamu uravuga uti harimo ikibazo ahemeshya mu rwanya Kristo ku mugaragaro kuko atatiye Kristo akaba agiye nyine muri abandi batemera ko Kristo ari nyagasani. Amateka ya Kiliziya rero ibisekuru bitatu bya mbere kubera ko abakristo bose batotezwaga ntago bashobora kumenya ngo uyemera cyangwa yemera kiriya kuko bose babatoterezaga hamwe ndetse bimeze nk'ubu ngubu mu bihugu by'abayisilamu batoteza abakristo ntibavuga ngo turi guteteza abakoro abapentekote abayehova abangirikani abametodisite abakina abakibavuga ati bose ni abakristo bakabatotereza hamwe icyo nicyo nuko no mu ntangiriro za Kiliziya rero ingoma y'abanyaroma ndetse n'abayahudi ubwabo n'abandi barwanya abakristo batoteje abakristo muri rusange batavuze ngo kanaka yemera ubutatu butagatifu ntabwemera byaje kwigaragaza aho Constantino umwami w'abami avuze ati abakristo nemeye ko ari mu bayidini ryemewe ni 313 noneho bihita bitera amahane bati batangiye kuganira basanga bitwa abakristo ariko batemera ibintu bimwe atangira ari inama nkuru za Kiliziya zabaga ziyoboye cyane cyane nabo bategetse nyine kugira ngo barebe ukuntu amahoro agaruka mu ngoma zabo ibyo rero ntibyagarukiye aho ngaho kuko n'ubwo bwose bakoraga inama nkuru za Kiliziya ntibyabuzaga ko abandi bagumya kugendera mu myumvire yabo itagaranye icyukubiri n'iyukwemera nabako ikindi kibazo gikomeye cyaje kuvuka nyine mu kinyejana cya gatanu ubwo witwa Nestori we noneho ahisemo kuba ko Yesu atari imana kwahubwo Yesu ari umuntu udasanzwe byo ariko ntatandukanye n'abandi bantu uwo abakomoka kuri Nestori no baje guhura na Muhammad washinze abayisilamu
noneho ashyikirizwa Muhammad ashyikirizwa ku buryo buyobye ibya nyagasani Yesu Kristo. Bawo muzabona ko muri mu ikora wahani no mu bindi bitabo by'abayisilamu bemeza ko Yesu koko ari umuhanuzi ukomeye wavutse ku buryo bw'isugi abyarwa n'umwari Maria byose bakabisobanura ariko ntibashobore kwemera ko Yesu ari nyagasani. Nyamara amacakubiri akomeye mu bakristo yigaragaje ku buryo bukomeye cyane mu kinyejana cya 11 mu mwaka wafashweho rwose ikitegerezo umwaka w'1054 wabaye nk'indunduro y'amahane yari amaze igihe hagati y'abakristo bavuga ikilatini n'abakristo bavugaga ikigereki. Abantu bitwa muri kiliziya y'iburasirazuba bari bagikoresha ikigereki za Constantinople hariya bango hariya mu Bugereki hariya muri za Turukiya na nahandi nkaho ngaho bo bakoreshaga ikigereki mu gihe abari bari za Roma nyine muri uyu mugabane w'Iburengerazuba bo bakoreshaga ikilatini. Noneho bajya guhindura amagambo abakurambere mu kiliziya bakoreshaga mu binyejana byabanje batakumvikana ku magambo bikaye impamvu y'amahane. Ariko reka mbivuge hakiri kare, burya mu ntambara zose no mu ntambara z'amadini birimo haba hari impamvu za politiki zihishe inyuma, harimo n'impamvu z'umutungo zihishe inyuma, nta gushobora kubikuraho. Bigaragaza ni ntambara y'abanyamisaraba, kuko igihe bateraga za Constantinople barasahuraga byose bakabitwara, ukabona ko hajemo n'icyo cy'intambara nyine yo gusahura n'imitungo. Iyo ugeze muri mize y'i Roma usanga mu Butaliyani no mu Bufaransa bwo by'Iburayi muri rusange abagize aho nyine abakuruwaze usanga hari nk'ibintu byinshi muri za mize zabo byakomotse muri Isirayeli, za byakomotse mu Misiri n'ahandi byagiye biza muri ibyo bihe nyine by'izo ntambara zishobora kwitwikira amadini, ariko mu by'ukuri hamwe impamvu y'ubukungu hakamo n'impamvu y'ubuyobozi. Nicyo nyicyo nuko bimera, nicyo nise politiki n'imitungo. No mu ntambara z'amadini rero muri ikinyejana cya 11 kiliziya ya y'Iburasirazuba itandukana na kiliziya y'Umurengerazuba bapfuye utuntu tw'amagambo, ariko wajya kureba ukabona harimo ibindi byihishe inyuma bijyana no kuvuga ngo umuyobozi ninde kuki papa agomba kutuyobora. Ibyo byabaye byagaragaje rwose uko nyuma y'ingoma ya Roma isenyuka uburyo abantu bashobora kwica mu ibice. Ikindi gihe gikomeye cy'ikinyejana cya 16 ubwo Luteri n'abandi bakuru benshi bari abazwingiri n'abitwa ba Karuve batangiye biri abise mu reforme cyangwa se ubukoro. Abo niho havutse ikibazo cy'uko noneho nababo babandi y'Iburengerazuba bibangwa na Kristo bari kumwe na papa bacitse mu ibice nabo noneho nabo. Ntibyagarukira aho ngaho uwitwa Henry wa munani wari umwami mu Bwongereza aravuga ati ngiye nashaka kuzana umugore wa kabiri papa ari kumbuza reka nange nishingire iryanjye dini. Icyo gihe hose akajya abaho ibitekerezo byo kureba ukuntu abantu bahura, ariko ntibikunde byakwamwa ndetse hakamo n'intambara. Abakristo bicanye hagati yabo ni benshi cyane. Yabuye cyarageze mu kinyejana cya 19 batangira kuvuga batari ku ngubu. None ahubwo muvuga ngo kiliziya n'amadini byarendaga byipakurura izo mpamvu za leta zibari inyuma, izo mpamvu z'ubukungu, izo mpamvu za politiki, izo mpamvu z'ubuyobozi zibari inyuma. Basigara bavuga ati ibiko tubona ntaho bigihuriye na papa atagifite ibihugu bye yemwe, twarebye ukuntu tugira ubumwe tugahura. Ariko ubwo bumwe bagasanga baragiye babugerageza igihe cyose bikanga, byakwangara bakavuga ati ubusaho bigeze ni hehe. Baza kubona ko bibeshya inzira bari kunyuramo. Inzira bari banyuragamo yariho ibiganiro, yariho abayobozi bashaka kubahuza b'abategetsi n'ibiki, ariko yibagiza ko Yesu igihe agomba kuvuga ubumwe yahindukiye akareba se agasenga. Nibwo rero uko namaze kwibabwira nyine uyu mu waje kumusaseredoti wari umupasiteri w'umwangirikani yavuze ati tushyireho icyumweru, yabanje kwita ngo ni Oktave, yashyireho iminsi 8 yo gusaba ubumwe bw'abakristo. Ngo ni Paul Watson. Baragerageza barasenga bakajya bahura, ariko yumvaga ubumwe bw'abakristo ari uko abantu bose baruka muri kiliziya gatolika, nuko yabyumvaga. Kandi niyo mpamvu nayo nyine ageze ahantu akavuga ati
na kwitandukanya na n'ubuyobozi bumwe kwitandukanya na papa ni ikibazo kandi Yesu yarasigiye kiriziya ye umuyobozi umwe kandi Yesu yarashinze kiriziya imwe akaba ari umugeni azaza asanga atasanga abageni benshi ibyo byifuzo ni byiza cyane ariko ntago byagezweho byaje gutuma rero nime gutatu na gatatu umupadiri Paul Coutier Paul Coutier mu Faransa avuga ati umva tujye dukora ikimoni cyo gusenga abakristo ari akoresha amagambo meza ati l'unité que Dieu voudra par le moyen qu'il voudra uburyo imana ishaka no ku buryo nako umwe gabakristo imana ishaka no mu buryo we azashaka bango icyo dusaba sukuvanga bose baba gatulika icyo dusaba sukuvanga bose baba ba methodist abangirikana bakina bake cyo dusaba no kuvanga mana ugushaka wawe ni ukorwe ariko intambara z'abemvuga izina ryawe zirangirira hangaha naha nyine mbone ho gutandukanya ko iyo bavuze ngo umwe gw'abakristo nicyo bita muvoma ecumenique ecumenisme bikomoka nyine kuva ngo yakwiri isi yose harimo ijambo isi niyo mpamvu baba mu konsile ekumenike inama ya kiliziya y'isi yose n'uvuga ngo abemera Yesu Kristo bose bagira ahantu bahurira nibura bagira ibikorwa bakorera hamwe icyambere ngo ni ugusengera hamwe cyo ni ngombwa cyane ikindi ni ukumenyana bamwe ku bandi niba mwasengiye hamwe uzamenye icyo mugenzi wawe yemera n'icyo we wemera none ho mubihurize hamwe icya gatatu ni ukugira ibikorwa mwakorera hamwe n'ibikorwa mbega by'amajyambere mukamwabihuriza hamwe ikindi ni uguhugurana guhugurana ukamenya twebwe iwacu myemere yacu ni twebwe iwanyu myemere yanyu ni iyo ngiyo noneho rero niba abantu basengiye hamwe bakanahugurana buri wese azagenda akura ziyagana ariko biri gusaba nyine ko uwinjira muri iryo tsinda rya ekumenisme agomba kubanza kumenya we ubwo icyo yemera ni iki icyo yemera ni iki nk'abakristo gatolika ukavuga uti icyo twemera kituranga ni iki ngiki noneho wajya gusengera mu bangirikani ukavuga uti abangirikani ikibaranga ni iki uwo muri kuvuga ku bakristo gatolika hari byo duhuje cyane cyane nayo madini yandi muri byo harimo bibiliya birumvikana muri byo harimo ubuyobozi ijambo ryitwa ubuyobozi ariko rwose wumva uko baryumva igikomeye cyane nuko twemera ubutatu butagatifu Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu tukagira indanga kwemera imwe kuba ngo aba orthodox abangirikani abaporoso nyakuri n'abagatolika bahurira ku ndanga kwemera imwe ariko wajya muri buri tsinda cyangwa muri buri dini ukora hari icyo bibandaho cyane kurusha ikindi turugero ni uruhe nko mu bakristo gatolika ntabwo ushobora kutongana mu gatolika utemera ubumwe bushingiye kuri papa papa si ukuvuga umuntu nka papa ni ukuvuga papa nk'umurimo nk'icyicaro nk'intebe ya kiliziya gatolika hari rero n'abandi ba benshi bagiye baba mu orthodoxe n'abandi n'andi matsinda yemera ko papa ari we muhuza wa kiliziya nk'umukuru w'intumwa ibyo kandi bikagenda ku ijambo ry'imana mu ivanjiri ya Mateyo mu mutwe cumi na gatandatu byanateza kuri cumi n'umunani havuga ati uru rutare nirenze wakaho kiliziya yanjye uvuga ngo umukristo gatolika yumva papa ntacyo amubwiye harimo ikibazo icya kabiri igitambo cy'ukaristiya umukristo gatolika utagira inyota yo guhazwa bagira inyota yo kujya mu misa kugira ngo hene nyagasani gombe yagira umwanya wo gushengera isakramenti yemera ko Kristo ari muzima rwose mu isakramenti ry'ukaristiya ubona hari ikintu ababuze yarajaje mu madini uramwura avuga uti n'ubundi ntabwo ufite ahantu hagaye koko ntabwo uryumva rya jambo Kristo atubwira ngo kuva mbahaye abasaserdoti isezerano rishya iki ni umubiri wanjye iki ni amaraso yanjye igihe cyose mubihaye mujye mumenya ko ari jyewe muzima muhawe ibyo ni muri kiliziya gatolika icya gatatu ni bikira mariya
umukristo gatolika uzavuga ngo ngewe Bikira Maria ntacyambiye harimo nk'uburwayi kuko ntago umuntu ashobora kubyara imana bagumye kuba umuntu usanzwe ntago bishoboka ntago bishoboka bavuga umukristo gatolika rero afita uko kuntu yemera bikira mfite kuntu yakira Bikira Maria nk'umubyeyi abakristo gatolika kandi tugira indi migenzo n'indi mihango yacu muvuga ngo amasakramentu ariho duhuzaho nabo mu yandi madini akaba nawe twifite umwihariko wacu ariko umukristo gatolika ikindi rero dusabira abacu bitabye imana kuko nyine ijambo ry'Imana ritubwira ko abacu batapfuye buhere kuko imana yacu si imana y'abapfuye ni imana y'abazima ibyo ugasanga ari nk'umwihariko wacu ariko muhani buri budibura ubajije abangirikani bakubwira ati umwihariko wacu n'ubu ubajije abadogisi bakubwira umwihariko wacu n'ubu ubajije abapolonya umwihariko wacu n'ubu ariko bigasanga hari ibindi byinshi cyane duhuriyeho ari nabyo byibanze navuga cyane cyane ubutatu butagatifu ndavuga cyane cyane indangakwemera dusangiye rero umwe bw'abakristo guhera 1933 umaze uyu padiri Paul Courtier Kutiri amaze kuvuga ati nyabune ahubwo dusaba umwe bw'abakristo uko Imana ibishaka n'uburyo izakoresha kwayo atako twe tubishaka byakomeje bityo Muri 1968 rero nibwo icyumweru bw'abakristo cyatangiye gutegurirwa hamwe n'impuzamadini y'abaprotestanti n'ishyamo ry'abaprotestanti ekumenike kabikorana n'ishami rya kiliziya gatolika inama ya papa ishinzwe nyine ubumwe bw'abakristo tambabwire ko ubumwe bw'abakristo ari abakristo iyo tubuze aba ubumwe nako ibiganiro mpuzamadini si umwe bw'abakristo gusa bahajemo n'abatemera ko Kristo ari nyagasani nuko twemera ko no muri bo harimo ibyiza dushobora kubavomaho mu myemerere yabo rero muri hakibaza tese ubu bireba umwe bw'abakristo buzagerwaho nagendera kuri aya majambo ya Padiri Paul Kutiri uvuga uti ubumwe bw'abakristo buzagerwaho uko Imana ibishaka n'uburyo Imana izakoresha aho twebwe umunsi kitureba ni ugusenga kugira ngo se kibi yirukane ibintu byose bishobora gutumwa bw'abakristo butagerwaho inzitizi rero zaba zishingiye inzitizi za mbere zishingiye muri kamere yacu ishingiye ku kwikuza no gushaka gufata umwanya hari w'Imana hari gufata umwanya w'abantu wa mugenzi wawe usanzwe kaza no gushaka gufata umwanya w'Imana nibwo nyine urabona tubanze kubona ko impamvu zagize ibiterakeshi no gusuzugurana harimo kwikuza harimo gusuzugurana ariko harimo no gushakisha ubukungu n'icyubahiro ubukungu n'icyubahiro iyo ni impamvu ya mbere abashaka kwinjira muri uru rugendo rwo guhuza abemera Yesu Kristo icyambere bisaba no kwicisha bugufi ukemera ko hari icyo ushobora kwigira kuri mugenzi wawe ko hari icyo nashobora gukura iwawe iyo mpamvu umukristo adashobora guhisha icyo yemera yari kumwe n'abatemera kimwe nawe cyangwa se n'abanyuranyije gato mu kwemera kuko mugenzi wazamenye icyo nemera nyine niba ngiye nkundi ishapure nabona nyivuga zabwateza icyo niki musobanurira ishapure icyo ari cyo ariko bitari ngo turwane ahubwo ari ukugira ngo ashobore kumenya yewe nk'umukristo gatolika ikindanga icyo rero iyo kibuzemo iyo kamere yacu irimo kwikuza iyo bibuzemo kwegerana birananirana ikindi cya kabiri rero cya kibuza ubumwe bw'abakristo ni uko buri gihe iyo abantu bashatse gukora ubumwe bw'abakristo ntihabura kuvuka abarwanya ubumwe bw'abakristo kandi bitwa abakristo nabo guhera mu kinyejana cya 19 ubwo uriya mugabo witwa Saumur yari umumetodiste ariko noneho bukeye abametodiste bo muri Amerika yari umwirabura ufite ingabire zigaragara agenda yigisha baza kumwirukana muri bo nk'umwirabura ava muri abo bazungu ajya kwishingira iryo dini ndabwira iryo dini niryo ryakomotse abitwa Pentecote cyangwa se abitwa abarokore muri rusange guhera icyo gihe
abakurikiye iyo myumvire ya Monsieur Saumur watangiye nyine aba Pentecoti kugeza ku barokore dufite uno munsi ntabwo bemera umwe bw'abakristo kuko batekereza ngo ni papa ushaka kuhuza ngo abemera bose mu idini ye ntabwo ari byo ubu tumaze kubona ko ate na papa watangiye iyo urwo ruherekane rw'impuza abemera Kristo oya ahubwo kiziya gatulika tumaze kubona yaje mu za 30 papa baje kugera mu za 63 na kangahe byatangijwe mu by'ukuri imbere na mbere ahubwo n'abantu bo mu madini y'abakoronya kuri iyo rero impamvu iteye ubwoba kubera ko uzasanga abantu nk'abo ngabo aho kwigisha bashaka ibishobora guhuza abantu ahubwo bigisha bashaka ibibi bikorwa n'abandi noneho usange icyo bakora icyo twita ngo proselytisme barimo barashakisha abayoboke babo ntabwo bashakisha ibanze bikunze abayoboke b'Imana ariko harimo n'ikintu cy'imitungo kihishe inyuma aho ngaho nabyo imikoreshereze yayo kushobora kubona imitungo bidaciye mu murongo wenda w'abantu bakuyobora abagomba ngo nange mfite uburenganzira nshobora kugera hari ubwo rero birumvikana nyine ntabwo uzigisha bubaka abandi ahubwo uzashaka ikintu kibasenya by'umwihariko muzajye mubireba amadini y'ibyaduka yose yigisha ashaka gusenya kiliziya gatolika guhera mu ntangiriro ariko aravuka agahirima kiliziya igakomeza bikerekana nyine ko uko biri kose bwa umwe turimo dushaka amaherezo bagomba gushamikira ku ntumwa nk'uko nyine izi mpuza madini tumaze kuvuga zibyemera muranga kwemera y'abangirikani y'abarutodokse y'abaporo nyakuri y'abagatolika bavuga ati nemera kiliziya imwe gatolika itunganye kandi ikomoka ku ntumwa ibyo byo bose barabyemeza wende imyumvire ya gatolika akaba ari inyurana ariko iyo ndanga kwemera bose barayifite uvuga ngo rero ni impamvu nayikomeye idasanzwe kuko niba buri gihe hahora havuka abantu bazana amacakubiri mu bari batangiye kwiyunga hari ikibazo nyine kuko barangaza bagomba gukomeza bakasa nk'ababinjiza mu mpaka zabo kandi abandi bari gushaka ikintu cyatuma bagira aho bahuriza icyo ni ikibazo gikomeye indi mpamvu yewe mbona ni ukutagira gahunda ihoraho yo kuganira ku bumwe bw'abemera Kristo mutese biti iki cyumweru gihera ku 18 z'ukwa mbere iyo kirangiye no ku 5 z'ukwa mbere iyo kirangiye muri rusange wagira ngo nta kindi gikorwa gishobora gukorwa muzajya mubibona kirarangira bikaba nka bya binyo kuvuga ngo hari icyumweru cyo gutekereza ku mushinga uyu n'ikirangira turikomereza gahunda yacu isanzwe none ugasanga n'ibikorwa bikorwa hari umwaka wose ni nk'ibyo gutegura kino cy'umweru wowe murumva ko harimo ikintu kibango twakuteri yihe ntambwe nta nuwabura kuvuga ko nyine kuva ku mwaduko w'aya madini yitwa abarokore n'ibindi usanga izo mbaraga zashizwe mu guhuza amadini zigenda zigabanuka aho ugasanga buri wese asa nk'abirwanaho ngo barebe ukuntu bagira ikintu cyo kubyutsa ibyo barimo cyangwa se ibyo bemera murumva rero ko haracyari ibibazo bikomeye bishingiye mu kuvanga noneho twicare ese abari muri komisiyo ya ecumenisme mbese iyo yihuza abemera Kristo mu mwaka bakora iki ni iki bamurikira abakristo ese muri ibyo namaze kuvuga mu kanya bituranga n'ibiranga abandi ni ibihe twakora kugira ngo turebe ukuntu twagenda dukuraho izo mbogamizi n'izo nzitizi navuga nti inzitizi ya nyuma muri uru rugendo nyine rwo guhuza abemera Kristo ni impamvu za politiki n'impamvu z'imico impamvu za politiki n'impamvu z'imico inyuranye kuvuga ngo niba abakristo gatolika bafite uburyo basenga bikomoka mu muco wakomotse mu bamisiyoneri bahawe nuko bagomba gusenga nuko bagomba guhura indirimbo nuko zigomba kugenda
uzajya kubona ubona ubwo no hari ahandi ho bavuga ati twebwe gusenga kwacu bikomoka mu burasirazuba uburyo dusenga ni uku indirimbo zacu imico yacu niyi none hagiye kuvuga ati ngiwe ntabwo ya ntabwo ari ibyacu haboneke abandi binyine byishyigiye twe dukomoka muri Amerika urabona ibintu by'abarokore n'abakikirishyano bikomoka muri iyi mico nyine y'abanyamerika noneho uburyo bwo gusenga uburyo bwo gushyuha uburyo bwo kuganira uburyo bwo guhuza bise nk'ibiranirana muzi abana ko ibintu bya ecumenisme byoroha cyane cyane iburayi kubera ko ayo madini acyari niho yatangiriye muravuga nti bamaze kurambirwa intambara aho bageze no kumvikana noneho bajya kureba ugasanga wenda mu bindi bice bo baracyari n'ubyo bijya kuba nk'intambara kubera ko nyine ntabwo navuga nti burya kugira igihe gihagije cyo kwa mu buzima bikwigisha nyine birago bituma nyine ubucubwenge ariko ibintu bikiri umushyuhira nyine bishobora gutuma abantu badashobora kwicara ngo bashyire imitwe hamwe bicare baganire navuga rero reka nsoreze mvuga ko ikindi kintu kibura ni amasengesho nyine ashingiye ku bumwe n'amasengesho ashingiye ku bumwe kuko niba mugiye gukora isengesho ry'ubumwe buri wese agatwarira uko abyumva natwara uko abyumva hazaba ikibazo cyo guhuriza hamwe ariko niba mugiye gusenga mukumva ko muhujwe n'ubumwe nyine bw'abemera bizagira n'ukuntu byigaragaza mu buryo nyine muzaba musenga n'uburyo muzaba muganira hagati yanyu icyumweru cy'ubumwe bw'abemera rero ni kidufashe bavandimwe kurushaho kumenya ibyo twemera n'aho duhagaze mu myemerere mbere na mbere nk'abakristo buri wese mu idini ye abanza avuga ati iwacu iyo nkurikije ibyo mbona icyo nemera ni iki ngiki noneho usange abandi uvuga uti iby'iwacu ndabizi ariko mfite amatsiko yo kumenya n'ibibera ahandi ayo matsiko yo kumenya n'ibibera ahandi numara kuyagira ugenda uvuga uti ese burya aba orthodoxe nuku basenga ese burya aba ariko wamaze kumenya wowe ubwaho uhagaze tumaze kubona ko abenshi mu bagiye batangira ecumenisme bari mu madini yandi akenshi barangizaga bahindutse abakristo gatolika muri Amerika ni benshi cyane batangiye iyo gahunda ariko bakagira bakavuga bati turi kubona bifite iyo bigana ariko n'uzumva adashoboye no kuza muri gatolika kubera ko wenda yumva aho ariho hamunyuze nibura kuko nyine biri mu mateka nyine twaciyemo burya rero mu bibazo by'ubuzima ikiza ni ukwemera amateka uko ari abantu bagashakamo ibyiza kugira ngo bashobore gutera intambwe muri abo mateka rero maze kuvuga twaciyemo mu nzira z'ukwemera hari nyine abo macakubiri yabayeho twebwe nyine ubu niwo murage twasigiwe dukore ku buryo mu bazadusimbura mu bana bacu abuzukuru bacu ayo macakubiri azashyira noneho tugahurira ku mezi imwe tugahurira ku ndirimbo zimwe tugahurira ku gitabo gitagatifu kimwe tugahurira ku kwemera kumwe ku buryo Kristo aza gusura aza kureba kiliziya ye agasanga aho kuri kiliziya ye kuko yarabaye kiliziya imwe ihuza abemera bose Imana rero ibaha umugisha kandi n'ibyo mukora byose muri kimwe gitagatifu bibe koko ibituma umugisha w'Imana ugera kuri twese icyumweru cyiza wa Kristo wavandimwe.